Ubushize mu nkuru amabanga y'inzira. Nahise mubwira ko mukunda kandi nakishimira kubona mbereye umukunzi. Nyumva akadomo rwa. Iyi ni season ya mbere, episode ya 21. Kubera ko madame yari asigaye ameze nk'uwongeye kundambirwa, nongeye kwandura ingeso yo kuva mu kazi nkahitira mu kabari. Sinaburaga nk'umukozi umwe mubona akoreshaga mbwira tukabanza tugacanayo ubundi tukitahira. Rimwe twari twasohokanye icyo gihe, yambajije impamvu mpitira mu kabari kuko yumvaga ngo abagabo ingo zananiye nibo bava mu kazi bayitira mu kabari. Namwitegereje mu maso numva namubwira ko ari ku mutima ariko ndaceceka. Ahubwo mubwira ko mwifurije kuzagira urugo rwiza rurangwa n'umugore bahuza. Mbese bumve ibintu kimwe. Ko naratashye mvuye mu kazi, natunguwe n'ibyo umugore yanyakirije. Yansabye ko namuhuza n'inshuti zanjye bakamenyana. Kuri njye numvaga nta kibazo, wenda nibura byajya bitanga amahoro mu rugo rwacu. Gusa namusabye ko yicara nkagira icyo mubwira. Namubajije niba ntacyo bizamutwara namenyana n'inshuti zanjye, ambwira ko nta kibazo rwose yumva bikeneye, kuko guhora dushwanira abantu nawe atazi neza bimaze kumurambira. Numvaga ari byiza ariko nkibaza, namara kumenyana n'abagore nka Sonia na Gisele, ntibazadushwanisha koko kurushaho? Akomeje kumva agize amakenga ariko ndabyirengagiza. Mva nanjye nta kibazo. Ubwo namwemereye ko rimwe nzabatumira tugasangira, ku buryo abona umwanya wo kuganira nabo bihagije. Nabonye yishimye cyane ariko nangira nanone kumva mpangayitsemo ukuntu. Ubwo tukiva ku meza twerekeza mu cyumba, mbasa ukuntu njye na Sonia ubundi twaje gukundana. Nakomeje gutungurwa n'ibibazo umugore wanjye akomeza kumbaza. Numvaga ntacyo nasubiza, ahubwo byanyibukije uburyo numvaga nshaka gusaba urukundo Soni. Nari mfite gahunda yo gutereta abantu babiri ariko nanone byari bingoye cyane. Kubera igihe kinini cyari gishize ntabonana na Sonia kandi ndi hafi kujya ku ishuri, nateguye ahantu duhurira kugira ngo dusezeraneho. Njye buri gihe nabonaga ari mushya, nabonaga yabaye mwiza mu maso yanjye. Yangezeho rwose bidatinze, dutangira gusangira ariko numvaga nshaka kumenya igisubizo ari bumwe. Wabonaga asa n'ufite isoni kuko nari namusabye ko aza afite igisubizo cyanjye. Turaganira, nshaka kumenya uko yabitekereje. Mbonye afite isoni nyinshi, namusabye ko yambwira ibijyanye n'ishuri ariko nabwo numvaga bidasa neza. Nawe yarabibonye ko narambiwe, niko kunsaba kumutega amatwi icyo ashaka kumbwira. Yambwiye ko yabonye ndi uwo gukundwa kandi n'ubundi yahereye kera nkunda, ahubwo yumvaga atabona imbaraga zo kubimbwira. Nashatse gusera ngo mpaguruke muhobere ariko nkumva naba nigaragaje nabi imbere ye. Musaba ko yanyemerera agahaguruka nibura nkamuhobera, aranyemerera. Sonia ni umukobwa twakundanye wampoberaga rwose nkumva sinamurekura. Ubu yaranyegereye noneho kumva akanyemereye ko dukundana, no kumurekura birananira burundu. Niba we yarageze aha kumva arananiwe, yansabye ko twakwicara ubundi akambwira. Ntabwo nari nzi ko yari yarankunze kuri urwo rwego, kuko nubwo Jire nawe yabimbwiraga, nabonaga Sonia we yabizamuye ku rundi rwego. Ubwo yambwiye ko abizi ko ari we wabanje kunkunda, ahubwo atajya yiyumvisha ko nanjye byagezeho bikaza. Yahereye kera yifuza kubimbwira, akumva yasaba na Jira akabimufashamo, ariko nk'umukobwa akifata. Nakomeje kumwumva, nakomeje kumva ibyo ambwira, nanjye mubwira ko ntangira kumukunda rwose ntazi uko byaje. Kuba yarankundaga kenshi sinayibonaga,
ahubwo ni Jire wabimbwiraga. Numvaga none ubwo nduhutse kuko nari maze igihe ntabona amahoro kubera gushaka kumva igisubizo. Gahunda zari zatujyanye zirangiye, naramuherekeje. Numva iyo nza kuba mfite imodoka byari kuba bisa neza cyane, ariko nanone byari byiza gutemberana nawe mu muhanda. Numvaga ari nkatwe twenyine turi mu muhanda. Ntabwo najyaga niyumvisha ko urukundo rushobora gusaza umuntu pe. Natunguwe cyane no kubona tugeze iwabo w'uwo mukobwa. Rwari urugendo rurerure mu buryo natekerezaga, ariko burya urukundo rukora byinshi. Twasezeranyeho nanjye nditahira, numvaga mfite ibyishimo bidasanzwe. Iryo joro ryabanjirije umunsi nari kujya ku ishuri, narongeye ndamuvugisha kugira ngo musezere. Yambwiye ko nkumbuye, ko yumva ari bishoboka nanjye ndamaze kumbona, gusa ndamukomeza mubwira ko tuzajya tubonana kenshi gashoboka. Igihe nagiye kumusura ku ishuri cyangwa nawe yaje kundeba, ambaza niba nta bandi bakobwa dukururana ku ishuri. Ariko ibyo birumvikana si na ngombwa kubisubiza. Namubwiye ko ari ba bandi basanzwe twigana, kuko n'ubundi aza kunsura yagiye abonana nabo benshi. Namusezeyeho anyifuriza amahirwe masa, ubundi ndakupa njya kureba ababyeyi banjye muri salo kuko nabo bari bankeneye. Papa yambwiye ko ngomba gushyiramo imbaraga cyane, azatsinda kuruta igihembwe cyari cyabanje. Bari bamaze kubona ko kaminuza rwose nyibashije, kandi nibyo bansabye nzabikora neza cyane. Mama nawe yari atangiye guhangayika, ndetse nkabona kubera ukuntu najyaga mbona atakinyizera, mbona nk'umuntu usigaye uba mu kigare kitari cyiza nk'uko yari amaze igihe abimbwira. Papa yampaye amafaranga 300,000 yo kumfasha ku ishuri, kandi ko nimbona nkeneye andi nzamuhamagara akanyoherereza. Ajya kuryama ko mama yari amaze kumubwira ko aza nyuma ye. Mama yansabye kumwegera ambwira ko nkwiye kumvira rwose ibyo bambwira, ko buri gihe bahora bahangayitse ku bwanjye. Yambwiye ko abizi ko iyo navaga mu rugo ngiye ku ishuri nasaga nk'uciye ikiziriko, kandi koko nibyo. Natekereje ukuntu ibyo bintu mama bibona birancanga. Yakomeje ambwira ko adashaka ikintu cyazambaho mu gihe atazaba hari. Yongeye kunsaba ko iteka nzahora muhesha ishema, yaba mu byo nzageramo nkumva ndi hafi gucika intege, ndetse n'aho nzagera nkumva nageze ku cyo nshaka. Yanyibukije ko papa agerageza gukora uko ashoboye ngo nanasaza azasaza nsize mu maboko nibura amazima. Ababyeyi banjye nubwo bari barandiye nkiga, nta na rimwe bigeze bifuza ko nzigera mvunika ngo ndakorera amafaranga, ahubwo ibyo barohiye bumvaga ko nzabisigaramo. Kuri njye kumbwira ibyo numvaga ari nko kunyica mu mutwe, kuko byangiraga umunebwe wo kumva ko nanjye ntacyo nkwiriwe gukora. Ariko burya ibintu birashira pe. Yarangiye ngiye kuryama, kubona ibitotsi iryo joro byari ikibazo kubera gutekereza ku magambo mama ambwiye. Naje kurota inzozi ariko sinamenye icyo bisobanuye. Uyu munsi iyo mbitekerejeho nibwo mbona ikizo nzozi zari zivuze. Nabonaga nda ahantu hameze nko mu butayu, ariko igice ndimo kirimo urumuri, naho mama hari hari umwijima. Ahagaze asa nk'umpepera, ansezera ambwira ngo nzaba umwana ushimwa na bose. Nashitukiye hejuru numva mbuze amahoro, ntangira gutekereza impamvu mama yansezeraga ndetse n'amagambo yambwiraga. Hashize iminsi mike twasubiye ku ishuri, ari nkumbuye Gisele cyane. Nubwo hari hashize igihe nkundanye na Sonia, ariko buri wese yari afite icyo mukundira. Jiri uwo munsi ntabwo aribwo yaje. Yahageze bukeye bwaho. Kubera irungu nasabye Gisele ko yaza kundeba tukaganira. Yahageze vuba kuko nawe mu kigo ntacyo yari ari gukora. Yaraje muri hostel dutumiza ibyo kurya, tubwirana inkuru zose zo mu biruhuko, maze niko kumusaba ko twakongera tukajya gutembera nimugoroba turi kumwe. Yaransetse cyane antungurwa n'ukuntu ibyo bintu byo gutembera nsigaye mbikunda cyane. Ubwo tumaze kurya ibyo twari twatumije, nibwo twasohotse mu rugo tujya gutembera. Nabonaga ari byiza kugenda ku matara ugenda ureba abantu batandukanye,
mubwirana inkuru nyinshi zo mu bwana bwanyu, mwageraho murushye mugashaka aho mwicara mukaruhuka, ndetse mugashaka n'icyo kunywa mu nzira. Mbese iyo mbyibutse biba mu bihe byiza nagiriye muri kaminuza. Ubwo twamaze ku ruhande ko guherekeza Gisele tugaruka mu kigo, ngeza kuri hostel z'abakobwa. Tugezeyo naho byaratunaniye gutaha kugeza ubwo nageze saa moya z'ijoro. N'ubu hari igihe ntekereza ikintu umwana w'umukobwa yari yarampaye bikanyobera, ariko icyo gihe sinajyaga mbe umwanya wo kubitekerezaho. Jiri ubwo nawe twaje guhurira muri hostel, namubwiye ko noneho ubwo nanjye mfite umukunzi. Yaratunguwe ashaka kumenya niba noneho narabwiye Sonia ko mukunda. Nagiye mutekerereza ukuntu byose byagenze, niko kuvuga ko nta kindi kintu yarenzaho atarangurira kamwe. Ubwo yahamagaye Kadogo w'umuturanyi dusanzwe dutuma ko yagenda akabazanya icyo kunywa, ubwo nanjye nkomeza kumubwira ibintu byose uko byifashe. Amaze kumva ko hamwe bimaze gucamo, niko kumbwira ko asigaye Gisele, maze ubundi nkicara nkaryoha mu bana neza nta rwaserera. Jiri yari mutari pfana, kuko rwose ku bakobwa yari yarabikemuye. Ntiyajyaga ashaka uwo kurarana rwose ngo amubure, ndetse yari n'abamwishakiraga. Namubajije uko bizagenda, abo bombi nibaramuka bamenyanye ko mbakundira rimwe. Kivuga ibyo, niko kwibuka ko mbere y'uko nza ku ishuri navuganye na Sonia ambaza niba nta wundi mukobwa tujya tuvugana cyane. Ibyo ariko numvaga bitanteye ubwoba, kuko n'ubundi numvaga ntawo bamenera ngo babimenye keretse Jire ari bubivuze. Twakomeje kunywa njye na Jire, ari nako akomeza atumiza izindi nzoga. Ubwo kubera ko twese, ndavuga njye n'inshuti zanjye twigana, twari tumaze kugera twese mu kigo, twapanze ko twashaka umwanya tukajya kubyina kakahava koko. Twapanze kuzajya mu kabyiniro tukabyina koko ubundi igihembwe cy'amashuri kigatangira. Twagezeho buri wese w'umuhungu ari kumwe n'umwana we, rwose uretse Ruje waje imbokoboko. Twongoreranye na Jire tukibaza ukuntu araza kwifata nabo nandi kumwe na Gisele. Twatangiye kunywa, abajya kubyina barabyina, niko gusaba ko buri wese ajya imbere n'uwo bari kumwe bakabyina. Gisele yandebye mu maso nk'uyikanze, ariko mubwira ko turi bubikore kandi neza cyane. Iyo namaraga gushyiramo kamwe, numvaga nta kintu ntinya na kimwe. Numvaga rwose turi buze kubyina bimwe bikomeye. Gisele yari abizi ko nta kintu na kimwe nashobora kumukemurira, kandi mbizi neza ko nanjye ntacyo namusaba ngo akinyime. Ubwo twagezweho tugana imbere, turabyina rwose buri wese icyo ashaka, maze avuze induru ngo ashaka ko tubyina ingwatira, maze DJ nawe ntiyatinda, ubwo turegerana tugerana kure. Kubera Gisele yari yashyizemo kamwe, kandi nanjye ari uko, isoni twazishyize ku ruhande maze turasomana kuri bose babireba. Numvaga twakwikomereza gutyo, ariko njya kubona mbona Jire araje ambwira ko hari umuntu ndi kubangamira. Roje yakundaga Gisele cyane, ariko mbona ko bikwiriye ko nanjye ndekera, kuko nanjye Gisele ntitwakundanaga ku buryo tugeraho dusomana abantu bose babireba. Nasabye Gisele ko dusubira mu byicaro byacu. Uyu ni umusozo w'igice cyacu cy'uyu munsi, cyanditswe na Yvette Iradukunda. Turashimira Fia Krizerimana watunganyije amajwi yayo, na Eli Ntakibazo wayinonosoye ndetse akanayisoma. Iyi nkuru yatunganijwe ku bufatanye bwa Nyumva Digital Libraries na Radio na TV 10. Murakoze, ntimuzacikwe n'igice kizakurikira. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.